Byari binjemo. Ndangije kubivuga, abasirikare barakomeza, ariko bahise bahagarara bose. Nahise mera nk'ugurutse, bose bahita bahagarara. Nuko ubundi byambereye nanjye nk'igitangaza iyo mbitekereje gutyo, kuko nta musevire wahagarika abasirikare, ariko byanyeretse ko ari Imana yari iri kwikorera. Noneho maze kuvugisha abasirikare, nahise numva ngize imbaraga nyinshi, numva mbaye munini cyane kuruta hari urusengero, wenda amazu manini. Numva imbaraga niyumvagaho, numvaga natera etaje umugeri cyangwa ikofe bikagwa hasi. Numvaga akamodoka nagashwanyoza rimwe. Arizo za mbaraga bavuga kuri ba Samusoni. Bibiliya uko izivuga burya ni ukuri, biriya bintu byabayeho. Imana ifite imbaraga twebwe tudatekereza. Nuko nahise manuka Sopetrade meze nk'uri kugendera mu muyaga, mera nk'uguruka. Uburyo ingendo yanjye yahise ihinduka, manuka nihuta. Nageze mu gishanga cya Kimihurura kuri Boîte Cadillac. Bageze mbasanga indaya nyinshi zitsitse, hari abamotari. Byari mu masaa 7 y'ijoro. Bageze n'abaparitse amavatiri, nkibabona ako kanya ntangira gukubita ku majipo nari nambaye, ndavuga ni mwese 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 nimwumve, nimwumve. Baranyegera, indaya baraza baranzenguruka. Ntangiye kubivuga, bamwe bakajya bavuga ngo yuu, ngo aramwaye, yabuze umugabo, yuu. Bamwaza gutyo, bamwe bakajya bakuraho utujipo banyambarira ubusa, ngo aramwaye, yabuze umugabo. Abari bambaye amakora, udupantaro, baranzenguruka bakajya bakoma amashyi. Abambaye utumeni bo bakajya bakuraho ngo aramwaye, yabuze umugabo. Ndabivuga birarangira, mbisubiramo ubwa kabiri birarangira. Ku nshuro ya gatatu birangiye, umugabo uparitse ikimodoka nka hariya araza arambwira ngo yewe sha, indaya zari zinzengurutse ari benshi, arambwira ngo aka kanya ngo wavuze urwanga rwakurenze, ngo urabeshya, ngo uri umuhanuzi, ngo uri za makozi z'Imana, ngo wavuze icyaka cyakwishe cyakurenze, ngo wemereye ikese ya mitsingi, ngo ndanakwishyura muri boîte twinjiranemo, ariko we guteka imitwe. Akivuga gutyo, muri njyewe ukuboko kw'iburyo kwahise kuzamuka. Muri ako kanya mbita nsenga isengesho, ndavuga ngo ndagushimiye Mana yera ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ko ahantu hose nanyuze twari turi kumwe. Ndavuga ni kandi n'aha hantu turi kumwe. Senze gutyo nizeye mu izina rya Yesu, amen. Nkivuga gutyo, boîte yasannye n'iturika, numva ngo pa, ariko ntaravuga mu izina rya Yesu ngisenga. Nuko ituritse tubona iragurumanye, ntangiye kuvuga ngo mu izina rya Yesu amen, umuriro yaka. Abari baraho bose batangira, abandi bose bari barimo ngo aramwayabuza umugabo, barahindura ngo baravuga wa mugore ni umuhanuzi, wa mugore ni umuhanuzi. Batangira kubyigana baza kundeba mu maso, wa mugore ni umuhanuzi. Nkibyitegereza mbona bari gusohoka muri boîte, bari gusohoka barimo ngo ayiwe turapfuye. Ndakumva ko ari n'abagiye kubyutsa abari baryamye mu mashambure kugira ngo bataza guhira muri iyo nzu. Nkibyitegereza ibyo, haciyemo akanya ndi kwitegereza abantu, ariko abandi bo bari kubyigana kunyitegereza mu maso. Numvise ijwi riturutse inyuma yanjye, ariko nkeka ko ari irya Satani, rimbwira ngo wirushya baragufunze. Numva umutima urakubise mu kugira ubwoba, umutima utera cyane. Numva bwa bunini na za mbaraga biranyegereye, bihinduka nk'ikanzu nambaye. Numva ni nk'umuntu uri kuyinkuramo, umutima uri gutera kubera ubwoba. Numva igeze ku izingiro ry'umusatsi, numva za mbaraga ziragiye, bwa bunini byose byagiye. Sigara ndireze ko usanzwe. Cyakoze aha ngaha mbona kuvuga ko nko ku bakozi b'Imana, abahanuzi, ubwoba ni ikintu kibi, ariyo mpamvu Imana itemera gukorana n'abanyabwoba. Maze kugira ubwoba, umutima utera, numva ko bagiye kumfunga, nahise ntekereza ntiwafumyamo nkiruka. Narahindukiye, abantu ubundi bakomeza kubyigana baza kundeba mu maso. Nongeye guhindukira kubera ubwoba, mbona babyigana nanone bari kuza kundeba mu maso. Ku nshuro ya gatatu narebye ku ruhande, mbona umumotari wari wicaye kuri moto, mba mbanyuzemo, ndasimbukira kuri ya moto. Ubwo mpita nongora umumotari mu gutwi, ndamubwira ntumva uruhukire Nyabugogo. Abamotari bari bari aho bose bahise batsa amamoto, nabo bazicaraho batsa amamoto. Turagenda turenze hirya kwa Rastameni, abamotari bari bandi inyuma n'impande batangira kumpamagara bambwira ngo mva. Ngumva mukozi w'Imana, ngo twebwe abamotari Imana iri kutuvugaho iki? Ngo natwe tubwire, ngo natwe tubwire. Kandi nkiraho nta wari ukeneye kumva icyo Imana ivuga. Cyakoze ngaha nyibutse ijambo ryo muri Yesaya 5:5 ku murongo wa 6 rivuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Nuko ibyo birangiye twaragiye, mbwira umumotari ntinyaboneke ihute kubera ko nari nuzuye ubwoba. Turagenda tugeze ku Kinamba, duhura na moto yari iri kuzamuka ivuye Nyabugogo. Abamotari bari bandi impande n'inyuma baramuhamagara ngo we, ngo tsi, ngo ugiye he? Ngo turi kumwe n'umuhanuzi uvuye gutwika Cadillac. Uwo nawe ahita akata aratwomeka. Mpita ntekereza ninkomeza inzira ya Nyamirambo ya Kimisagara, ubuyobozi bw'aperereza hari igihe buzamenya ahantu ntuye. Twageze Nyabugogo, mbwira umumotari ntihita uparika, abayivuyeho nawe. Nuko mvuye kuri iyo moto ndamubaza nti ndakwishyura ngahe? Ubwo moto zose zari ziparitse aho. Yahise amera nk'umwana w'incuke, akajya yikora utuntu nk'umwana, akayavuga ngo umva, ngo umva, ngo hari amafaranga yawe nkwatse, ayigira utuntu nk'umwana w'incuke, ngo hari amafaranga yawe nkwatse, ngo umva, ngo umva, afite ubwoba bwinshi. Nawe arambwira ngo we nsabira umugisha, ngo sabira umugisha, ngo sabira umugisha, ngo sabira umugisha, ngo hari amafaranga yawe nkwatse. Ndangije nahise nzamura ikiganza ndavuga ngo Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, kuko uyu yagendanye nanjye, umuhereza umugisha. Yahise yicara kuri moto yishimye, ahita yatsa, yendaga numva yaragiye no gukora agisida, bimwe byo gukata bakora utuntu, yishimye ngo Imana imuhaye umugisha. Agiye, abamotari bose bari bari aho bose babyigana, ariko bagatinya kunkoraho, bakajya babyigana, urahata imbabara bari ngiye ugutwara, mbabarira bari ngiye ugutwara, humura nanjye nta mafaranga nkwaka. Babyigana barimo ngo mbabarira, mbabarira, bamwe ati ndabizi ntabwo wakwemera ko umuntu nkanjye ngutwara, ariko ngusabye imbabazi, icara kuri moto yanjye byonyine gusa wongere wivireho, urabungiriye neza, mbabarira. Mu gihe bambwiraga gutyo, harimo umugabo umwe ukuze arambwira ngo moto yanjye yarimo esanse, nawe waba ujya i Cyangugu icaraho twigendere, aba bose bihorere. Kubera ko bari banzitiye mbona ari na benshi, nahise nzamura ikiganza ndababwira nti mwese Imana ibahereze umugisha, ariko singendana namwe. Nerekeje Gasyata mu rwego rwo kujijisha. Noneho moto zose mbona zirankurikiye, ngenda mfite ubwoba, Mana ndajya mu gishanga, abamotari ndaberekeza ye wa Mana we. Nkibaze se ndazamuka ndajya Jari, binyobera ahantu ndi bwerekere n'abo bamotari. Turenze aho bita ku kayetaje, ariko abamotari tugendana bamwe bakata imbere yanjye basubira inyuma, bakajya bambwira n'indi kugenda n'amaguru bo bagenda na moto, bakajya bambwira ngo nubwo hanze ko tugutwara, ngo ariko ngo humura, ngo ugukoraho turamwereka, ntugire ikibazo umukozi w'Imana. Twarenze ku kayetaje ko mu Gasyata, ninjira mu kabari, ariko noneho sinari ngifite imbaraga nk'iza mbere, nari nuzuye ubwoba, nahagaze ku muryango gusa, moto zose ziparikaho. Ntangiye kuvuga ngo mwese mwese nimwumve, nimwumve uko Uwiteka avuganye namwe, ariko icyo gihe nari ndi mu mubiri. Abamotari bose bandusha amajwi bari baraho, ngo nimumwumve uyu ni umuhanuzi avuye gutwika Cadillac, ngo nimumwumve, ngo nimumwumve. Mpindukirana abamotari, nimumbabarire murashaka iki? Bose bahuriza ku ijambo rimwe ngo turashaka umugisha. Bakimara kuvuga gutyo, nahise mfata Bibiliya n'ubwoba, mfa kubumbura muri Zaburi, sinibuka aho nasomye kubera ubwoba. Ndangije kubumbura Bibiliya, ako kanya nasomye umuhuruture, maze gusoma ndangije mpita mbasengera isengesho ribirukana ariko ry'umugisha, nuko kugira ngo mbumvishe ko nyine turi kumwe. Natangiranye Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, dore aba bantu twagendanye, none bibaye ngombwa ko basubira mu kazi kabo, ugendane nabo ubahereze umugisha utagabanije. Nasenze mbatongera umugisha, ariko mbumvisha ko dutandukanye, ati dore baragiye bakigenda, dore aka kanya nkajya mbashyiramo ko bagiye. Narangije gusenga mvuga ngo nsenze nizeye mu izina rya Yesu, bose bahise bakoma mu mashyi, bahita bavuga ngo wo, ngo Imana iduhaye umugisha, ngo iduhaye umugisha, iduhaye umugisha. Mbona bose bakije amamoto basubiyeyo, bagarutse Nyabugogo. Muri ka kabari nkubitiraniramo umugabo n'umusore. Umugabo aranyegera arambwira ngo mbonye ko impanda ishobora kuvuga ngarimbuka kandi narigeze gukorera Imana. Arambwira ngo sengera mukozi w'Imana, Imana yawe imbabarire. Ndamubaza, ndetse ujya kuza mu kabari, umugore wawe niwe waguhaye uburenganzira bwo kuza mu kabari? Arambwira ngo hoya, ngo Imana imbabarire. Ndamubwira nti ngubabariye naba ndengereye ibyanditswe byera. Mbere na mbere wahemukiye umugore wawe, niwe wacumuje. Genda umusabe imbabazi, umubwire ko uzarinda wipfira udasubiye ibi ngibi by'akabari. Umugabo arambwira ngo ndagiye, sinongera kugaruka.